ni ukuvuga ngo inama yarakozwe, inama yarakozwe yo kudushwiragiza, yo kuduhobagiza, inama yo kutugira ridicule. Noneho sasa mbere cyane yuko banahaza, kameramani wa bosi wa acteur principal uriya twabonye aryamye hasi, kameramani we yari yaraje kwinstara amakamera muri iyo nzu. Ni ukuvuga ngo hamanutse umusore azavuga ati njye barampohoteye, baranzengereje imyaka ine yose ndanabahunze. Sibyo? Amaze kuvuga ati ndanabahunze, amaso yose kuri we, izindi cano zibura views. Hagombaga kubona ikintu kimugabanyiriza umuvuduko. Icyo kintu cyagombaga kumugabanyiriza umuvuduko nta kindi ni script yanditswe, nk'uko umuntu yandika script akavuga ngo mwana script zirandikwa. Abantu muzi neza ko inkuru ya Adamu na Eva ubwa yari script, reba igihe zandikiwe ngo n'ubutegetsi bubirimo ntabwo mbonamo. Iyo bubaye burimo twaba turi kubona yaguhana ikigari. Yago agahagarara ziko ngo yakiriye umwanzi. Urumva yakiriye umwanzi wa kanaka yajya kubona akabona bamuteye ibikomo. Bari abadamu, uyu nguyu umwenda w'umutuku, uyu nguyu ngo ni mutwara sibo. Ni umufigira wabyinjiyemo atazi neza ngo yinjiye mu biki, yabonye atabara umuntu ariko abona atabara umuntu waryamye hasi, ariko bakamubaza bati se wumvise hano katashwe? Ese yigeze wumva hari ikintu gihano kati ntacyo twumvise? Me wrong. Ahantu mpita mbonera yuko kino kintu cyashyiriweho kugira ngo kibe saga kizimye cyayago, ni uko wa mugabo w'igikara yaje kwitotomba ngo kukinga abantu ngo bashinyagurira abandi ngo ibiki n'ibiki. Ni ukuvuga ko iyo story yo gukora marido no gusuriprena cyangwa se gutera suriprize uwari wagiye igisenyi atarayizi, ahubwo uriya mudamu w'amarido we yishe umuti. Ugomba kuba urasaze, ugomba kuba utiritse, ugomba kuba uciye indasagwa ahantu hose, hamwe ntavuze ku buryo nanabigerageza byonyine atazamenya ikimukubise. Byaba ngombwa amashashi yari agiye kugutoza akaba ari uyatoragura. Niko bimeze. Nibyo baraza kubakiniraho, baraza kubazengereza nk'abanyarwanda. Hello les amis, murakaza neza kuri channel yanyu Abagwiza TV. Nizere ko aho muherereye hose mumeze neza, mwiriwe cyangwa mwaramutse biraterwa naho ikiganiro kigusanze. Mbere ya byose rero reka mbanze mbasuhuze, mbifurize kumererwa neza cyane hirya no hino aho muherereye ku isi. Mbifurize kugwiza ibyiza byose mukeneye kugira ngo ubuzima bwanyu bugende neza. Mugwize ubwenge, amahoro n'urukundo, igikundiro, ubuzima bwiza niyo magara mazima, ni nacyo gishoro kinini buriya. Hanyuma mugwize n'ubunyangamugayo, mugwize n'amafaranga, ibyo ni ibintu birindwi. Ubwenge, amahoro n'urukundo, igikundiro, ubuzima bwiza, ubunyangamugayo n'amafaranga. Uko ari birindwi rero, ibyo bintu uko ari birindwi bizaguhesha ubuzima bw'iteka. Kuko uzaba kuri iyi si utifuza, uzaba kuri iyi si udakeneye kwiba kugira ngo ubeho, udakeneye gusambana kugira ngo ubeho, udakeneye kugambana, utihebye, ufite umutima ukeye, ibintu byose arimo nanjye. Uwiteka Imana ishobora byose, rurema rugira, uhoraho, mutanga bugingo, iya kare, iya mbere, Yehova Adonai, n'ayandi menshi mugenda muvuga bitewe na buri muntu aherereye. Allah abibahera ubuntu bwe, apfumbatura igipfunsi cye, ahaze kwifuza ko ibiriho byose mwese murimo. Bashimiye cyane yuko mukurikira gahunda zo kuri iyi cano ndetse mukaduha likes, mukaduha na comments,
nzaba inziza nzaba nimbi zose burya turazakira. Rero mbere ya byose reka turebe kuri affirmation positive. Affirmation narabisobanuye neza ni cya gihe uba wumva umeze nkaho ucitse intege, ukumva utameze neza cyane, ukumva hari ibintu bitarimo kumerera neza, ariko ukishyiramo akanyabugabo ukavuga ngo njyewe ndi kumwe n'Imana byose ndabishobora, ndi kumwe n'Imana byose mbigezeho, ndashimira Imana yuko mfite umurimo guhumeka. Nutangira no guhangayikishwa nuko nta mafaranga ufite, banza uvuga uti ahubwo burya byonyine kuba ntafite amafaranga sibyo, nkabasha no kubiromarika cyangwa se nkabasha no guhangayikishwa nabyo ubwabyo n'impano. Wari uzi ko hari umuntu udafite amafaranga ariko utanahangayikishijwe ko ntayafite? Nkuvuga ngo ukaba uzi neza ko nta mafaranga ufite, nta n'urutoboye, ariko ukaba utanahangayitse yuko ntayo ufite, kiba ari ikibazo. Aho ngaho rero utangiye guhangayika, utangiye guhangayika uvuga uti nta mafaranga mfite, hita ufatiraho uvuge ngo iyi nayo ubwayo ni impano, shimira Imana, ubundi ukomeze uvuga uti ubwo mfite ibitagurwa. Nk'urugero, ububasha bwo kureba ntaho wabugura, ububasha bwo kumva ntaho wabugura, ububasha bwo kuvuga ntaho wabugura, ububasha bwo gutekereza ntaho wabugura, umwuka duhumeka ntabwo wawugura. Ntabwo ushobora kugura ubwenegihugu bw'igihugu kitari cyawe. Iyo uri mu gihugu kitari cyawe hari ibintu ukora, kugira hari ibintu bagomba kuzuza kugira ngo ubwenegihugu ubuhabwe. Niba uhagaze mu gihugu cyawe, niba uhagaze no mu gihugu cy'abandi, aho uri hose vuga ngo ndashimira Imana ko uyu munsi mfite igihugu. Udafite igihugu ariko nawe ntabwo yabura icyo ashima Imana. Shima Imana kuri amahoro kugihumeka. Ushobora kuba udafite igihugu ariko ufite umutekano wuzuye, utaryama ngo wikange ko hari uburiza kukugirira nabi. Sibyo? Rero iyo ugiye kwafirima cyangwa se iyo ugiye kwatura, iyo ugiye kugira ibyo wireherezaho, urabanza ukareba mu by'ukuri mu bibazo byinshi ufite ni ikihe kibazo gikomeye kurusha ibindi. Ufite ikibazo cy'ubukene? Ufite ikibazo cyo kutigirira icyizere? Ufite ikibazo cyo gukora ugahomba? Ufite ikibazo kimeze gute? Donc reba mu bibazo byose ufite, ufatemo kimwe uvuge ngo ngiye gukora affirmation cyangwa se ngiye kwatura nkoresheje cya kibazo mfite, ubundi icyari ikibazo gihindure igisubizo. Uvuge ngo aka kanya kuba ntafite amafaranga birimo kumfasha kwitekerezaho, kuko iyo mfite amafaranga nirukankira mu supermarket nkajya guhaha ibintu bitari na ngombwa, iyo mfite amafaranga njya mu kabari nkajya kunywa kamwe bigashuduka noneho ndi gusengera n'abaje, iyo mfite amafaranga nisanga ndimo kuyasasagura mu buryo butandukanye no gusenga nkabyibagirwa iyo mfite amafaranga. Ariko uyu munsi ubona afite amafaranga ni opportunity mbonye noneho yo kwitekerezaho. Kwitekerezaho rero akenshi na kenshi tubikora iyo dufite stress. Iyo wagize stress utangiye gutekereza kubona akazi ukuntu kakubanye kenshi, ukabona abanyeshuri barimo barajya ku mashuri wawe ntabwo arahava, ugatangira kuvuga uti noneho Mana yanjye njyewe umwana wanjye azava hano ryari? Ubu tuvugana ushobora kuba umwana wawe atari yabasha kujya ku ishuri, reba igihe batangiye ku itariki 9 umunsi turi 17 17. Yego. Abandi bana batangiye ku itariki 9 wawe ntabwo arajya ku ishuri. Ugomba gukora affirmation, ugomba kwicara ukavuga ngo nigisha abana banjye amashuri yose nshaka nkurikije ishuri numva muri maximum. Kuko buriya ntibizagutangaze usanze nk'umubyeyi wakuze ntabashe kujya ku ishuri kubera ko ababyeyi be batabyitagaho cyangwa bakanamwigisha biguru ntege akariviramo hagati, yabyara umwana akumva umwana we agomba kwiga Cambridge, akumva umwana we agomba kwiga Montessori,
byo no zo ni programme z'amashuri ziba ari international umwana wigaga muri école primaire do wenda ntana irangize mama we akarimukuramo ngo mwinurere barumuna bawe uyu munsi kwakorera barumuna be akagenda kabarera hanyuma akagira experience mu kurera abana hakagoba ku muntu akamubwira ati burya hari ahantu nzi wagenda ukabyihuguramo akisanga none arimo kurera abana bo mu bigo bihenze ariko watarigeze yiga uwo muntu azabwira nyiri kigwa amubwira ati umva ishuri wari amafaranga wari kujya unyishyura cyukuraho makeya nanjye umwana wanjye yige muri rino shuri n'urugero ntanze urugero nago bivuze ko abana benshi biga muri ari amashuri baba bafite ababyeyi babo bakoramo amasuka aho ngaho ariko araho nabibonye umubyeyi akora isuku mu kigo cya école internationale ariko yaravuze ngo umwana wanjye ni hano agomba kwiga nubwo nkora isuku hano aho ngaho rero niho tubona determination ugahita ubona ikintu bita kwiyemeza ugahita ubona power ugahita ubona guhindura amateka kabisa hahandi umubyeyi avuga ati njyewe nogeje imodoka noza imodoka ngeraho menya kuyitwara ndimo gutwara ikamyo ijya Mombasa njyewe mu kwiga niza amashuri atatu yonyine ya primaire sinarangiza na primaire ariko umwana wanjye agomba kwiga Cambridge akayimwigishaga rero nawe bari ko watura atura uvuga ngo njyewe mfite kugabanya stress y'ibinaniza ibingora ibituma mvuga ngo none turarye iki none biragenda gute none abakoze ndabahemba iki none inzu ndayishyura iki none office ndayishyura iki hari umuntu usanga akora akodesha inzu eshanu muri uno mujyi wa Kigali aho akorera hose akodesha kuko nari bwo buryo akaba afite aga supermarket nyacyonga arahakodesha afite aga supermarket batsinda arahakodesha afite kandi igikondo naho arahakodesha atuye kimihurura naho arahakodesha atuye cyangwa se nanone afite nakandi afite icyo kinamba cyoza imodoka mu gakinjo cyangwa gasyata naho arahakodesha bikamwirundaho akabimanaginga byose akageza igihe avuga ngo none ndishyura iki n'imisoro n'ibyo byose byuvuga ngo je me recentre sur moi-même ndongera kwigarukamo ibyo byo hanze ibyo utekereza hirya no hino nibikibamo kuguhamagaramo message y'imisoro yaje message y'amafaranga y'isuku yaje message y'amafaranga y'umutekano yaje message y'umukozi yaje message y'undi mukozi yaje zikakwirunda hari nka 60 banze uvuge ngo je me recentre sur moi même ndabanza nigarukemo ndabanza menye ko nanjye ngomba kubanza nkitekerezaho ibyo bintu byo iyo bikwituyeho byose bikakubana byinshi n'akazi ka boss ugomba gukora n'ibiki byose ushobora gushuduka ufite icyo bita avese kandi kikaguhitana byikuremo uvuge ngo je me recentre sur moi même qu'importe ce qui se passe à l'extérieur uko ibiri hanze byaba bimeze kose ndagaruka muri njye wenda banza nigarukemo mfate n'umwanya nitekerezeho nibiba ngombwa njye no gutembera hagati mu byatsi nibiba ngombwa ibyo ngibyo byose mbire kurengene njye ku mazi ndyameho ubundi banze ngarura ubuyanja kuko bihari kuko mpari udahari burya ntibyahaba hari n'igihe wasanga abo wirirwa ubyirukankaniramo byose ejo n'ejo bundi uramutse ufunze amakofe byose bya scrolling nta nubwo bamenya kubirwanamo ibyiza rero jya ufata igihe ubanze tu te recentre sur toi même la sérénité est ma meilleure compagne umutuzo ni wo muherekeza wanjye urenze abandi ko hari igihe upanika hari igihe ubwoba bwo gutaha hari igihe ushigukira hejuru ugahita wibuka ko uryamye mu nzu y'abandi ugashigukira hejuru kibuka ko imodoka imaze amezi abiri mu igaraje nureba nabi umumekanisi azakuramo icyuma kimwe ashyiremo igishaje gishyashya kuremo igishaje ashyiremo igishaje ugashigukira hejuru umuvandimwe ararwaye kandi nta mwuta muvuza ngo akire niwe bazablaminga bazakunenga
ugashigukira hejuru umubyeyi wawe agiye kugwa mu campagne ungira ugira umutuzo muri wowe ungira ugira umutuzo muri wowe kuko isaha n'isaha igihe uzapfira iyo ntebe y'akazi wicayeho n'umundi wo munsi zicarwaho n'undi ntugahangayikira akazi cyane cyangwa ngo uhangayikire ibintu ugomba kwitangamo ngo wiyibagirwe wowe ongera witekerezeho ongera ugaruke muri wowe ongera uvuge ngo nange ibi ngibi byose bihari kuko mpari kandi noneho nubwo bihari kuko mpari ndamutse mpfuye byakomeza bikabaho buriya bifite ukuntu byakomeza kwirwanaho wowe udahari ntukaje ushaka kwifata nka kamara iyo ndwara nayo irahari syndrome yo kwigira mesia kumva wigeze mesia abasinzi bose bakajya bakururukiraho baza kukumariraho stress zabo urashaka iki abo basinzi bo muri famiye bare kure buri wese azimenya abo basazi bo muri famiye bose bare kure nta mpamvu yo kugira ngo bakutesha umutwe bakubuze pfa na ruguru ejo uzaturi ku mutsi w'ubwonko ngo urimo urabatekerereza ntabwo wabazanye ku isi abo bana wabyaye ariko bakaba bagezeje imyaka y'ubukure bakiguteza inda no lâche prise urumva il faut apprendre à lâcher prise akandi karavuga ngo je connais mes limites et je les respecte nzi inzitiro zanjye nzi aho ngarukira nzi mipaka yanjye kandi ndayubaha ibi ngibi ndabibwira wa mu mama ujya ku isoko ukajya guhaha abamama bo muri Afrika twaragowe ngenja numva mu bindi bihugu n'abagabo ngo boza amasahani ariko ntabwo uzabisanga muri Afrika umugore arabyuka akajya guhaha akajya gupagasa kimwe n'umugabo we bagaruka mu rugo umugabo akamubaza ngo kucyashije zadashashuburiye ngo umugabo cyangwa umugore akabyuka mbere agakubita ishuka kirukanka umugabo agasigara mu buriri yabubyukamo akaburekera gutyo gusa akaburekera gutyo ngo umudamu nagaruka saa kumi ngaze kuza kuba ari ubusasa hari abo njyanganira nabo ugasanga aranguza imbuto kwa mutangana cyangwa aranguza imboga akeneye kubyuka saa cyenda akajya gutega ikamyo ivanye amashuma hoko ya saa cyenda umugabo ntanabyutse ngo amuherekeze nyine yabaye arutwa nuko birutwa ibyo ngibyo rero birutwa no kuba umupfakazi bikagira inzira bo ntabwo mbifurije gupfakara mutaza kunyumva nabi ko nabonye akajambo kose kaza ku mbuga nkoranyambaga gahita gateza polemike ariko usize umugabo mu buriri saa cyenda z'igicuku sibyo none se niba wisorera ukisengerera uri umugore kandi useguye umugabo ubwo urusha iki abatabaseguye hari ibintu bimwe na bimwe tukwiriye kuvamo hari ibintu bimwe na bimwe dukwiriye kuvamo ubundi tukavugisha ukuri tukabwira uwo muntu ngo njyewe ndabyanze aho bigeze niba uri umugabo ukaba udashobora guhagurukira urugo ngo urubonere ibirutunga njye ntabwo nzabyuka saa cyenda z'ijoro ngo njye kuguhahira nurangiza ubyuke muri bwa buriri ubyukemo saa tatu umukozi amaze guhisha igikoma abagabo basigaye ngo igikoma kirimo n'amata wowe urimo uranywa amazi ya Nyabugogo umugabo arimo aranywa igikoma cy'amata mu rugo yarangiza ahagononokewe saa cyenda saa kumi agasohoka mu buri akava muri rwa rugo ubwo yiriwe n'umukozi nyine ubwo nibyo biriwemo ntabwo ubizi hari abagore barushye kweri warangiza ubwo ni ukuvuga ngo mu masaha munani saa cyenda bari abagore baranguza nanone baba batashye keretse abadafite igishoro gihagije ariko uzi ko abyuka saa cyenda araranguza nibura saa sita saa saba barangije agataha wagera mu rugo ugasanga n'ibyo mu rugo biragutegereje noneho hari n'abakomerezaho njyewe njyanganira nabo akarangiza kuranguza imboga izindi akazi akaba yashigaje izaza kudetaya nimugoroba kugira ngo arebe ko amafaranga y'ubukode yaboneka wa mugabo yasize mu rugo agatangira kumusiganya ngo ku buriri budashashe umbwira nawe nk'aho hantu kora affirmation positive uvuga uti je connais mes limites et je les respecte nzi imipaka yanjye kandi ndayubaha
Je décide de ce qui est important dans ma vie. Mfata icyemezo ku biri ngombwa mu buzima bwanjye. Rega hari n'igihe bibango hari n'igihe tujya mu bitari ngombwa. Urugero. Urugero. Ushobora kuba ufite uri umukono ntabure mu kazi ahantu runaka. Warangiza umwanya munini n'ubundi ukawumara kuri YouTube. YouTube iraza kugufasha iki muri comptabilité yawe mu by'ukuri. Hari n'ibindi ukora akazi wenda tuvuge uri umwarimu cyangwa uri umwarimu kazi nimugoroba gatahira kuri TikTok ukananirwa kwicara ngo ukosore ibi ama devoir y'abanyeshuri urebe ibyo bakoze unategura amasomo y'ejo ukajya kuri TikTok. Abantu benshi bishwe no kutamenya ikiri ngombwa mu buzima bwabo. Je décide de ce qui est important dans ma vie. Uri umuganga ariko uratashye wakaruhutse ngaje uzasubire mu barwayi uruhukiye ku mupira. Ntabwo mbabujije kwidagadura ariko hari n'ibintu usanga biba bikabije. Ni gute uri umuganga ukaba n'umufana w'ikipe ugasanga wo muri Manchester, Man U, Arsenal, Liverpool, abakinnyi Cristiano Ronaldo, Messi ntabwo byavamo. Abahanzi bakujagaraze, abakinnyi bakujagaraze, bamugwiza bakujagaraze, uri mu biki? Uri muganga. Ubwo ejo rero uzatera umuntu urushinge cyangwa umutere ikinya kimuryamishe mu bitaro imyaka 10 ibitaro byawe bitangire kujya mu manza uzize kurangara. Je décide de ce qui est important dans ma vie. Je vois le côté positif de chaque situation. Je vois le côté positif de chaque situation. Iyo hagize ikintu cyiza imimerere runaka nshaka icyiza kiyirimo. Urugero shobora kurwara kajya mu bitaro ariko buriya ntabwo kurwara ngo ujye mu bitaro biri negative gusa biratuma umenya n'imibereho y'abarwayi buriya abarwayi babaho gute waruzwa ari indwara izanwa no kugira ngo turuhukeho gake twarananiye imana twaranze kuruhuka na gake twirirwa turushya umubiri agahitaza indwara kubitas yango noneho ako kaguru wacyaje noneho kamere nk'akagimbye wicare hamwe wongere witekereze wongere utekereze ku magara yawe wongere wibuke ko ugomba gufata gatizana wongere wibuke ko ugomba gufata umwanya ukumva mugwiza akakubwira icyatsi wanywa ako kanya ugahita worohera kandi ubundi uba wirutse Dubai garuka China subira Singapore garuka Thailand harya ni hayande bajya kurangurira twagiye mu bihugu by'abarabu twagiye mu Bushinwa twagiye mu Buhinde kujya kuzana imari ushyira n'ibirenge ku isi rimwe na rimwe wongere utekereze cyane uvuga uti hari ikintu ngomba gukora kugira ngo ubuzima bwanjye bugende neza nta mpamvu yo kugira ngo nzicwe na stroke. Iyo rero wabayeho urushye ugahura uhagaze mu cyuho cy'abantu n'abandi ibintu byose ugasanga ku myaka ya 30, 40, 50 uri mu mihangayiko itagirangira agahinda kakajya gashiribagara akahinda kakajya gashira kandi aribagara biba ari ikibazo ubugomba gushaka uburyo igihe kizagera ugatuza ariko rero nanone ukajya kureba ugasanga gutuza ntabwo ari ibintu byoroheye buri muntu wese gutuza rimwe na rimwe ari n'igihe dutekereza yuko wenda hari igihe kizagera tugatuza ariko wakwitegereza hano ku isi ugasanga ibyo ntabwo bijya bibaho ahubwo uko iminsi igenda ishira uko iminsi igenda iba yicuma niko noneho
umujagara rugenda uba mwinshi kurushaho. Nta na rimwe rero uzigera ubona igihe watuza burundu ngo wumve utuje kabisa, uhagarare weme uvuga uti ndatuje nta kintu na kimwe kinjagaraza. Kubera ko ino si uburyo tuyibayeho, tuyibayeho tumeze nk'abari ku rugamba mu ntambara gusa. Aha, uyu munsi rero turagenda tuganira ku kintu kijyanye na n'imbaraga ndenga kamere mu gakeya. Imbaraga ndenga kamere. Imbaraga ndenga kamere bamwe bazita connaissance interdite. Urubizi. Buriya hari ubwenge tuvukana. Ubwenge tuvukana bamwe na bamwe bakabigita ubuhanga. Umuntu ukavuga ngo kanaka ni umuhanga. Hanyuma ariko hakaba n'ubumenyi twiga. Ubumenyi twiga. Gusinzi ubwenge, ubumenyi, ubuhanga. Byose ni ubwenge. Ubwenge burimo ibice bibiri. Yego. Hari ubwenge karemano bamwe bita ubuhanga, hakaba n'ubwenge bwigwa aribwo bwitwa ubumenyi. Ubumenyi rero burashakishwa, ubwenge bukavukanwa. Bamwe bumwe bakubeshya ko buzakugeza ku bintu runaka nyamara atari byo. Ugasanga mu by'ukuri ubwo bumenyi ni ukubwiga, wasoza bakaguha ikizamini kigamije kureba niba wibuka ibyo wize. Ubwo ni bwo bumenyi. Hanyuma ariko bakanagwa diplome cyangwa certificat cyangwa nyine bajya babivuga mu nyito zitandukanye, ariko reka tuzite impamyabumenyi. Haba hari impamyabumenyi ku bantu bize ibintu by'amasiyanse, hakabaho n'impamyabushobozi ku bantu bize ibijyanye n'imyuga art cyangwa se ubugeni. Hanyuma rero ugataha. Ubumenyi rero bwerekanwa n'impapuro, uwo ni wo mujyo bicamo, ndetse bitewe n'urwego ugezeho wiga bakaguha reconnaissance cyangwa se kumenywa, kuba wemewe, kwemerwa. Ugahabwa kwemerwa ku cyiciro runaka cy'imyigire ugezeho. Urugero, hari igihe usanga hari ikigero ugeramo, hari urwego ugeraho kuri level runaka nyine nk'uko bayita ku isoko ry'umurimo, bakaba bakwemera. Bavuga bati example, kugira ngo wakirwe mu nteko ishinga amategeko, kugira ngo ujye kuba umudepite, uhatanire kuba umudepite ugomba kuba ufite amashuri aya n'aya. Cyangwa bakakubwira bati kugira ngo ushinge ONG ugomba kuba ufite amashuri ari kuri uru rwego runuru. Nutabasha kuyabona, urashaka uzahagararira uwo mushinga wawe aba ari we uzajya aba representant legal. Niko bigenda. Hari n'ubwenge, hari n'urwego ugeraho muri ONU mu ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuhanga n'ubumenyi n'umuco, ngira ngo UNESCO ishinze iki, bakaba bagufite muri registering wanditse mu mibare y'abantu barangije kaminuza ter barimo nabo. Bitaba ibyo ukaba utemerewe kuvuga ko warangije kaminuza. Hanyuma rero iyo mpamyabumenyi nyine ukayijyana ku isoko ry'umurimo, bakaguha akazi ukagakora cyangwa se rimwe na rimwe ntunagashobore ukagakora. Hari hakaba n'ubundi bumenyi ushobora kugira, wazagera ku isoko ry'umurimo ukibaza icyo bwakumariye mu by'ukuri, kubera ko uragenda ugatangira gukora ariko ukabona ibyo ukora ntanu bihuriye n'ibyo wize. Nta na gakeya rwose, abo rero bamwe iyo badafite ababasunika ni hahandi nyine usanga ubumenyi abushomerana. Kubera iki? Afite impamyabumenyi iri hariya,
hanyuma ariko kujyanga bashe kwa avance agomba kubona piston cyangwa se ikintu kimusunika gishobora kuba umuntu cyangwa se kikaba n'indi mpamvu ikintu kigusunika usunikwa n'iki niki kigusunika kugera aho ugomba kugera n'umuryango uvukamo ni igihugu uvukamo kuko barakubwira ngo nk'urugero reka ngo nk'urugero niba ugiye gushaka akazi ahantu sibyo bashobora kuvuga bati tuza kugira ngo ubone kano kazi ugomba kuba uri umwenegihugu ugomba kuba uri umunyarwanda ngo nacyo kiri mu bigusunika bivuze ngo ibyo bintu bifashe ukajya gukorera ahandi hantu bashobora kutakwemerera kubikora kubera yuko utari umwenegihugu waho bakakubwira bati aka ni akazi duha abenegihugu hano simbizi ntabwo mpita mbona ingero z'ibyo bintu ariko nzi ko bihari hari ubundi bumenyi rero bamwe bakusanya bitagombeye ko babubonera ibyemezo byerekana ko babufite ubu nibwo bumenyi bubujijwe rero twatangiye nkubwira ngo reconnaissance interdite hari ubundi bumenyi abantu bamenya sibyo nawe wumva iryo jambo bamenya bamenya n'ujya muri bible uranayibona bamenya bamenya nini ntago ari bamukomedi ariko ko nanjye ahangaha ndahagera nkikanga nkumva nigiriye n'ubwoba impamvu nigirira ubwoba uzi yari ni ugutekereza ku bintu ngiye ngomba guhangana nabyo bavandimwe iyi si irimo amabanga akangari k'amabanga pe akangari k'amabanga hahandi ugera ahantu bakagufungura amaso bakakwereka iki bakakwerekana kiriya ugasanga byose kuva wabaho ntiwigeze unabibona nta naho wari warigeze ubyumva Olana tipera gafashe njya gushaka bamenya muri bibiliya kamubona kamubura tureba wapi hasaza ibindi bintu reka tubyihore ubumenyi bubujijwe nta kizamini gitangazwa ngo kizabe nta nubwo habaho kuvuga amanota ngo bahamagare wa mbere wa kabiri cyangwa ngo bababwire ngo mwagize aya n'aya wapi witwa Albert Pike akaba ari umumistike erudit visionnaire yabikomojeho mu gitabo yanditse cyangwa se mu mbwirwaruhame yatanze sinibuka neza yaravuze ngo uko utekereza niko umera donc ibitekerezo byawe burya nibyo wowe aho ngaho niho hahishemo ibanga ryo kumenya niba uzemera kwakira ubumenyi buhishwe icyo bita ezoterisme kwakira ubumenyi buhishwe kwinjira muri sciences occultes ubuhanga cyangwa se ni ubuhanga buriya ubuhanga busa nk'ubuhishwe nyine occult bivuga igihishwe cyangwa se nuko wenda abantu benshi bahita birukira mu kuvuga ngo igihishwe cyose ni kibi ntabwo igihishwe cyose ari kibi ntabwo igihishwe cyose ari umwijima hari n'umucyo uhishwe niba iyo ugikanguka wiheba ukiyanga ukiganyira cyangwa ukitotomba aho ngaho uwo ni Albert Pike wabivugaga ukeneye le pouvoir surnaturel ukeneye ububasha ndengakamere bwo kurenga aho hantu kuko abantu benshi ni naho bagwira niho bagwa
hera mu gitondo wicuza ibyo wakoze ejo hera mu gitondo wikanga ko ibyo wavuze ejo byakugarukaho hera mu gitondo witsi mitima wibaza ngo biragenda gute ugasubira muri famiye ugahita usanga nta wigeza kira ugahita usubira muri famiye ukareba ibyahabaye nawe birimo biragenda bikubaho ugatangira kwiheba imitekerereze yawe ukurikije uyu Albert Piquet imitekerereze yawe ni wowe ibyara wowe rero ubumenyi buhishwe cyangwa se ubumenyi bubujijwe urabukeneye cyane ese kubera iki ubundi ubwo bumenyi babubuzanye cyangwa se ugasanga ntibabubuzanya overtement ntabwo bakubuza kubumenya aho gusanga ubuzi ahinduka ikibazo muri sosiyete kubera iki kubera ko uko kuntu kwizo ntekerezo zawe zikumanura hasi ni nako ukwaturiraho ibibi reka mbivuge gutyo buriya abantu bifitemo imbaraga batarasobanukirwa cyane twifitemo nanjye ndimo twifitemo imbaraga tutarasobanukirwa cyane kwigirira icyizere ukarambikaho umuntu ibiganza mwana wawe akavuga ngo mu bubasha mfite mpabwa n'isumba byose kuko ariyo yemeye ko mbyara uyu mwana wanjye nakubyaye ku mubiri nkubyaye no kuri roho wamurambitseho ikiganza ababyeyi babateze abana babo biriya bababwira ngo bajya mu masengero kugira ngo bajye kubatirisha abana iriya geste nza ahantu yakozwe muri 1994 umukecuru afata umwana wari uri gusamba aramubatiza umwana ahita azuka kuko yizeye fashe amazi mu gikombe gutya amusukaho ndagukijije mwana wanjye mwana w'umwana wanjye ntanubwo yari umwana w'umwana wanjye ntugomba gupfa nyagasani Yezu na Bikira Mariya muri kumwe aratongera umwana arahaguruka ariruka kandi arari gusamba izo ni imbaraga ndengakamere umuntu aba yifitemo hazamo nyine n'iryo dini n'iki ariko ni ukuvuga ngo wakagombye gutekereza wakagombye kuzirikana ko icyo kintu ukifitemo waba ushingiye ku idini waba utanashingiye ku idini niyo mpamvu abantu babazengereza ugasanga barabashobora uko bishakiye abanyarwanda twebwe tumaze kuba abanyantege nke mu buryo umuntu ava muri Congo akaza akabazunguza undi akava muri Tanzania akaza akabazunguza mwakumva banavuze ngo umuntu ngo ava Tanzania mugahinda imishyitsi biteye agahinda ukwiriye gutinya umugande wowe ahubwo ni wakagombye kugutinya ukwiriye gutinya umunyakenya wowe niwe wakagombye kugutinya wowe munyarwanda hano ku isoko hano ni ku isoko rega ntabwo ugomba gutinya umuntu ngo avuye Nigeria what is it no uratinya ngo umumasayi gute kubera iki abantu baragiye bakurwa ku mwimerere wabo baragenda bahindurwa abantu b'abanyantege nke barahungaho gusa batunzwe na bivuga gute batunzwe na nzapfa nzakira simbizi nyine akanyoni karetse ku nzira Imana yonyine niyo twirindira twebwe ntabwo twabasha kwirinda gute se basogokuru banyu barafashe ibiti bakabyita amazina umuko umurinzi bakabyita umusenda bazimu bakabyita umushishiro bakazibyita mwisheke bagakora undi bakawita umudashikwa
umugarura umukunde warangiza ukagira ubwoba ubwoba bukagutaha bajya banavuga ugahahamuka eh nge maze iminsi nakira abantu umuntu akambwira ngo umwana we ngo abarabu ngo baragiye ngo baramutongera abarabu bakwiriye kuturusha imbaraga ziri spirituelle yego kubera iki warifashe n'urugero warifashe ujya kwambara imyenda yabo ujya gushyiramo utugofero twabo ntago mvuze yuko abantu bajya mu madini ari ikibazo cyane ariko niba warifashe ukajya kwambara imyenda yabo ukambara n'utugofero twabo kurikiza imihango babamo nyine yose kandi ntibagire icyo baguhisha kuko ikibazo baraguhisha bajye bakubwira buri kaga bajye babikubwira niba batabikubwira ubareke urajya kubona ukabona umuntu afite ubushobozi ndengakamere ariko ntagashaka kubuguhishuriraho nadashaka kubuguhishuriraho ntukajya umugumi iruhande kabisa buriya birutwa n'ufata amazi akayahesha umugisha akayaguha akakubwira ati aya mazi genda uyuhagize umwana wawe cyangwa se ugende uyatere mu nzu wirukana amashitani ngo abagufashije ndakakubwira ati genda ucane ububani hariya mu cyotero hanyuma ibintu bigende neza ariko ndagahita aza akakubwira ngo wowe yanga ibyo bintu ngo ntabwo ngo wabikora gute niba kubwira icyo bita le pouvoir surnaturel imbaraga ndengakamere uzasanga muri bari abantu bose tusoma muri za bibiliya no mu bitabo by'ubuhanga nta n'umwe utarazikoresheje uhereye kuri Moyize Mose nk'uko avugwa muri bibiliya ugahera no kwaba Abraham ese umuntu arahagarara ngo Imana ngo yamusohoye mu nzu ngo imujyana hanze ninjoro umwereka ikirere ni Imana se ifite umubiri nk'uyu nguyu wacu yamufashe ukuboko wapi ni icyari kimurimo cyamusohoye hanze kimwereka umusenyi wo ku nyanja kiramubwira ngo urubyaro rwawe ruzangana n'uyu musenyi wo ku nyanja kandi ibyo yabibwirwa gatarabyara n'umwana n'umwe anashaje noneho bibiliya ni script rega nibigiye ko ari script muranseka arangije Imana imwereka n'inyenyeri zo mu kirere ngo abana bazangana na ziriya nyenyeri zo mu kirere arabyemera arabyizera urangije umugore we atangira kumuzanaho abaja ibyo ngibyo ntabwo turi bubitindemo sinaje kwigisha bibiliya ariko wumve ko igihe cyageze urubyaro rwe rukangana n'umusenyi wo ku nyanja rukangana n'inyenyeri zo mu kirere kubera iki le pouvoir surnaturel imbaraga ndengakamere zo kwizera imbaraga ndengakamere zo kwiyumva ukumva icyo ukwiriye gutekerezaho n'icyo ukwiriye kuba wemera muri make rero abantu benshi bagiye bemera bino bintu bijyanye n'imbaraga ndengakamere n'uwitwa Alexandre Le Grand buriya yarazemeraga ariko ubu ngubu navuga ko ari uwo muri iyi nyuma ya bibiliya ariko abaganga benshi abayogi abayobozi b'amadini abitwa ba Gandhi abitwa ba Mose nyine nakubwiraga ba Aroni ba Loti uwo ngo wabanaga na Abrahamu ni benshi ntabwo Mose aba yarageze imbere ya Farawo ngo nkurikije uko bibiliya ibyandika ngo abakonikoni nibaza bakajugunya inkoni zabo aho ngaho hasi zihinduka inzoka Mose yatagira le pouvoir surnaturel aba yarirutse cyangwa akavamo imwe igahita imurya kuko yari ahagaze mu mbaraga z'indengakamere kandi noneho z'Imana
imbaraga ndenga kamere nebyiri hari imbaraga ndenga kamere z'ikibi kabane ndenga n'imbaraga ndenga kamere z'ikiza aho rero niho uhitubonera ko izi imbaraga ndenga kamere turazikeneye uko mwakwigira kose nubwo bwose zimeze nkaho zibujijwe ubumenyi bumeze nkaho n'ubumenyi bw'ibintu bimeze nkaho bibujijwe ukeneye kubimenya ukabisobanukirwa neza ukamenya no kubikoresha izi imbaraga ndenga kamere ziragenda zikagera icyo gihe nyine Mose aragiye ahita akora akori nawe akora inzoka nawe arekurira inkoni ye hasi ihita iva mu nzoka inzoka nini ihita irya twatundi twose kaba bakonikoni uko ni kukwiriye kuba umera wowe umurekije uko ni kukwiriye kuba umera umuntu ntago uzanika imyenda hariya wanitse imyenda ngo umuntu yihe kuza gukuramo umwe utawumuhaye awujyana kuzunguze no ugomba kuba urasaze ugomba kuba utiritse ugomba kuba uciye indasagwa ahantu hose hamwe ntavuze kuburyo nana bigerageza byonyine atazamenye kimukubise cyaba ngombwa amashashi yaragiye kugutoza akaba ari uyatoragura niko bimeze nibyo baraza kubakiniraho baraza kubazengereza nk'uwo abanyarwanda bafite ububasha bwo kuroga benshi muri bo n'utwana duto n'abakobwa bakiri bato ubona utakekera ibyo bintu n'abagore mani n'abagabo nabo bize uburozi muraje mujye mupfa mbere yabo mugiye kuroga niko bimeze muraje mujye mupfa mbere y'uwo wari ugiye kuroga aba ari wowe ubanza ukinduke hanyuma bibera kabarora abandi barozi ko mumaze kuba mundi uroga umuntu umuhoriye yiyanikiye imyenda ye aratambutse araciriye kubera ko yumvaga hari ibimuteye iseseme nawe uti ngomba gukurikira kari agacandwa aciriye hariya uramubonye agenda uti reka nkurikire kiriya gicucu cye utwaye ubukanda bwe ubukanda ni handi yakandagiye noneho hari n'abandi baroga ukaroga n'umuntu wari wakwizeye mbwire umuntu akaza iwawe yagusuye wenda agushakaho ubufasha runaka yarumvise kufasha abantu warangiza ukamwambika ubusa ugatangira kumushora intoki ibyo byo bikunda gukorwa none n'abitwa ngo ni abakozi b'imana le maître spirituel ugatangira kumukuramo ibimurimo kugira ngo ujye kubikoresha mu mirimo yawe ya gipfumu byakabaye byiza buri muntu amenya ukuntu agomba kujya yirinda akamenya ukuntu ugomba kwirinda ku buryo niyo ako kantu kakubaho uwo muntu wari ugiye kugukorera ibyo ngibyo umushyiraho yari agiye kugushyira niko bimeze aha reka rero wenda ikiganiro cyacu tureke turega kwibanda kuri ibyo ngibyo by'indengakamere gusa n'ibiki tugaruke noneho n'umubiba birimo kuvugwa ndashimira cyane abantu mwese mwatanze ibitekerezo ku biganiro twabahaye tugenda tuvuga ku biba bivugwa kuri iriya saga y'uriya munyamakuru ngira ngo aka kanya mwabonye ko amazi cyangwa se ibintu byahinduye isura hagaragaye umugore njyewe nabibonye muri groupe mbere ya WhatsApp mfite yitwa Ikan nza kubonamo umuntu urimo kuvuga ngo hari ukuntu ngo bari bagiye ngo gupima ngo kugira ngo bashyiremo amarido ngo bashyiremo
n'intebe ngo hanyuma ngo bazakorere surprise wari wagiye kugisenya ubwo ndanga kuvuga amazina n'ibiki ndabivuga gutyo ariko muri bwumva ibyo ndimo kuvuga ibyo ari byo hanyuma muri iyo groupe nende makumubwira nti rero ayo makuru niwe yafite yihorere kuko uyazanye waba urimo kwica content impamvu nabivuze niki nuko iyo ukurikiye biriya bintu kari akantu kabaye hariya ubona amashusho y'umuntu uryamye hasi ngo wavunitse bigasakuza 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 undi muntu akabanyandikiye inbox ati burya yaratarajenda yarakiri mu gihugu cy'abaturanyi ariko uyu bunsi tuvugana yafashe indege mu gihe yakagiye gusaba umudamu imbabazi umudamu babisikanira mu kirere uwo ngo yamara kuntega ayo makuru y'igihuha agahita anambroka cyangwa se agahita kuraho telefone simbizi njya kumwandikira simubone sinzi kureba niba yarambrotse cyangwa ari iki hanyuma umugore akabaraje nyuma yuko mushakuje yewe turi umuryango mwiza turakundana patati patata ndagukunda sheri ngo mbivuze mu buryo bwanjye namwe mwasomye iyo post mwabibonye n'umugabo akamusubiza ati ndagukunda rwose mugore mwiza imbere n'inyuma ubwo ntaga njeti zipfuye natwe tukaza hano tukavuga tuti ariko biriya bintu urandi bishaka kuba byarapanzwe n'umugore wo mu rugo iyi se nanone biriya bishaka kuba byaraturutse ku mugore uvugwa muki uvugwa kubaho uvugwaho kubihabara ni nako mutwara sibo we yabibonye abibonamo ubugambanye none se mutwara sibo wavugaga ati nge nabonye umuntu arimo guhamagara abandi ahubwo uriya mugabo amwitondere mukeka ko ari igicucu bivuze ngo reka mbereka noneho version ya nyayo noneho njyewe nabashije nyuma yo gukomeza kumva byose nkumva uriya mugabo wagiye Uganda kureba wa musore urumva uburyo yinyuraguhema avuga ngo ntabwo twari tuziranye ngo sinari imuzi mu kandi kanya ati nari mfite nimero y'umugore we ngiye kumuhamagara mbona yinjiye undi utwo twose uko nawe wagiye utwumva dukusanya ntimwanutse ngo ndimo ngo ibyo bintu nzanye ngo ntabwo ngo bishoboka ngo nta prank ishoboka reka noneho nyibereke neza uriya mubyeyi wavuze ati njyewe bampamagaye bambwira yuko tuje gupima ngo dushyiremo amarido niba atabeshya niba atarubona none bapanze akaba yari ahari koko yarazanye n'uriya mudamu ngwino turore sibyo hanyuma aha hari akandi kantu kavuzwe mbere cyane yuko banahaza kameramani wa bosi wa acteur principal uriya twabonye aryamye hasi kameramani we yari yaraje kwinstara amakamera muri iyo nzu none se kameramani yaragiye gutega shebuja nta kintu mwumvamo hanyuma uyu mugore wazanye video ya mbere avuga ngo yamufashe ngo yasimbutse yigize rambo nawe ni mugore abyari byamucanze arimo kwibaza uwashyize kamera muri mu nzu aribaza uwashyize kamera mu nzu sibyo kubera iki kuko nyine nibyo abona nge rero reka mbereka noneho ukuntu bibona noneho mwongere mu ntukire rimwe ni ukuvuga ngo inama yarakozwe yo kudushwiragiza yo kuduhobagiza inama yo kutugira ridicule noneho sasa ariko noneho nge nta kintu nicuza kubera iki tuba twabonye content kuko hitabonetse ntitubone icyo dukora ni ukuvuga ngo reka nkwereke noneho ukuntu byagenze neza njyewe nkurikije uburyo bwanjye bwo kubona ibintu ni ukuvuga ngo hamanutse umusore azavuga ati nge barampohoteye baranzengereje imyaka ine yose ndanabahunze sibyo amaze kuvuga ati ndanabahunze amaso yose kuri we izindi cano zibura views hagombaga kubona ikintu kimugabanyiriza umuvuduko icyo kintu we cyagombaga kumugabanyiriza umuvuduko nta kindi ni script yanditswe nk'uko umuntu yandika script akavuga ngo mwana script zirandikwa
abantu muzi neza ko inkuru ya Adamu na Eva ubwa yari script rebe igiye zandikiwe inkuru ya Adamu na Eva ni script inkuru ya Yobu ni script ariko nani nazanditse hanga nuko mana yanjye ikankwereke inkuru zirandikwa my friends urumva inkuru ya y'abanefili niba byarabayeho you don't know shaka kuba ubizi cyangwa ukaba utabizi cyangwa ukaba utamenya niba ari ukuri cyangwa ndese muri make sibyo script barayandika bohereza cameraman aho bazajya kubanza gufata ama gushyiramo kamera zizafata amashusho bahamagara uwo mudamu ukora marido amaze kuhagera babandi bagomba kuzakora sasa kuzakina nk'abafasha umuntu asambana n'undi nabo barinjira umwe yinjira yafitemo agapfukamunwa umudamu wa marido yari yifite gahunda yihuta mukanya namwumvaga arimo kuganira na umupasiteri w'ubururu urumva arangije we yiciraho we ngo yatunguwe no kujya kubona kaona amashusho ku mbuga nkoranyambaga ari gucicikana ngo umuntu ngo bari bagiye kumufata ngo yinyesebura ngo hanyuma ngo asimbuke igipangu yigize rambo ngo agwa hasi kambereke iyi nama ishobora kuba inarimo nuriya wa mbere wagiye ushobora gusanga arimo numpakanye ndabikwereka neza iyo biba ari ibintu ikindi ntabonamo hari abajya kureba agahita bavuga ngo ibingibi ngo n'ubutegetsi bubirimo ntabwo mbonamo iyo bubaye burimo twaba turi kubona yaguhana i Kigali yago agahagarara aziko ngo yakiriye umwanzi urumva yakiriye umwanzi wa kanaka yajya kubona akabona bamuteye ibikomo ariko kubera ko ubuyobozi butabirimo ntabwo turi kubona hano yaguhana i Kigali uriya mugabo rero ngo ni si John uriya ni umukinnyi acteur nawe itari principal ariko ni acteur bari abadamu uyu nguyu w'umwenda w'umutuku uyu nguyu ngo ni mutwara sibo ni umufigira wabyinjiyemo atazi neza ngo yinjiye mu biki yabonye atabara umuntu ariko abona atabara umuntu waryamye hasi ariko bakamubaza bati se wumvise hano katashwe ese yigeze wumva hari ikintu gihano kati ntacyo twumvise sawa rero akandi kantu kari bukwereke kwiriya ari script yanditse uriya mugabo yarebaga iki muri kamera inshuro ebyiri zose areba muri kamera uzi ukuntu yanga kamera yarebaga miki kuba mutwara sibo yarabonye uriya mugore arimo guhamagara abantu kandi bakaza bafotora iyo nayo nicyo nacyo ni ikindi kimenyetso njyewe rero ahangaha ndi mu kintu kinini kinshimishije nuko nta muntu uri mu bitaro urembye kari agakino ko kugira ngo saga ya yago igabanye ubukana niba atari byo niba bitwereke nibaze prove me wrong ahantu mpita mbonera yuko kino kintu cyashyiriweho kugira ngo kibe saga kizimye cyayago ni uko wa mugabo w'igikara yaje kwitotomba ngo kukinga abantu ngo bashinyagurira abandi ngo ibiki n'ibiki ni ukuvuga ko iyo story yo gukora marido no gusuriprena cyangwa se gutera suriprize uwari wagiye igisenyi atarayizi ahubwo uriya mudamu wa marido we yishe umuti ntabwo ariko mubibona uriya mudamu wa marido ukora marido ni ukuvuga ngo kuza agahita atanga ibiganiro agaragaza yuko ngo icyo kintu ngo yari yaje mu by'amarido buriya ni ukuvuga ngo yarangije content njye nuko mbibona kuko abantu bari bagiye kwitungurira umuvandimwe wabo ariko muri uko kwitungurira umuvandimwe wabo baravuga bati reka tunaga profitireho kano kantu tujagaraza abantu sasa hariya mwamubonye yiruka yarari kuri scene yari yabaye Will Smith Will Smith harya si umukinnyi yari yabaye acteur
Hariya nuko uvuga ngo kugira ngo umuntu agufotore wirukanka hagati y'amazu kuriye. Narangiza agaruke agufotore uri hasi. Narangiza avuga ati ariko tumuterura ntabwo twabonaga ko yakomeretse amaguru. Ntabwo ushobora guhanuka ahantu hejuru muri metero eshatu ngo abantu nibaza kugutabara basange utari gusakuza. Amagufa yose yaturaguritse y'urukenyerero wavuze induru n'abari ku kamonyi bakabyumva no ku ruyenzi we bakamutabara bavuye ku ruyenzi bamwumvira mu munya arya ngo nihe bari ku kadege. Reka nkwereke rwose pe nk'abantu muza kutubwira ngo ariko nguma murimo ngo gushinyagura none se ko ariko akazi gateye murajya ngo bigende gute internet yacu ubu sinzi gukorosheta se mbazaniye crochet n'ubudodo ngatangira gukorosheta mwabireba yego sinabatekeye ibiryo nkabereka neza nkarangiza mukanga kubireba mujye mureka tuvuge rero ibihari kandi bibasha gucuruza kuko turabizi ko ari nabyo mukunda rega muzajye mureka kwigira gutyo kandi bihari biravugo ikindi abato batuvugana abastar n'abantu bafite izina sibyo kandi nta nubwo tuba tubavuga nabi ngiye ku bwanjye I wish ko yaba ari prank kurusha uko naba mvuga ngo biriya bintu byari ukuri yarahanutse koko aravunika. Kurumva abantu benshi babanje kuvuga bati burana umudamu wabirimo nibiki urumva ntabwo nifuriza ko umuntu ubu ngubu yaba amanitse amaguru mu bitaro ariko niba ariko bimeze akaba amanitse amaguru mu bitaro twebwe tukaba twumva saga z'abantu baza kuvuga ko baje gupima marido nabaje ngo gupima intebe aho ngo nawe yatanze igitekerezo ko ngo bahasiga nakarangi hagahira rimwe ngo hanyuma uriya mugore bari kumwe akavuga ati ntabwo turi busiga irangi inzi itariye rwose urumva turamutse unyise umushinyaguzi urumva utaba undenganyije ahubwo ngiye ndimo ndinjira mu kibazo uhereye mu mizi aho cyatangiriye nkakwereka uburyo ibi bintu ari umupango etape par etape kandi noneho kuvuga ngo mu mizo ya mbere mfite uko nabisesenguye bitewe n'amakuru nari mfite mu kiganiro kinini nakoze mfite uko nabisesenguye nkurikije amakuru nari mfite ubu rero nabwo ndabivuga nkurikije amakuru arimo kugendaza ntabwo mbona icyo mpamvu turenganyiriza ntabwo mbona ikibi kiba kibirimo nyine ni ukuvuga ngo ikintu kiba gihari ni ukugerageza gufatamo hagati no hagati ukagerageza kumva ibintu ukurikije ibyo wahawe iby'imihanda yaguhaye sino nta nubwo mbona narabibabwiye ntabwo mbona ko ari igikuba cyacitse kuba twakumva ngo umuntu ngo kanaka ngo yagiye kugira gutya na gutya ngo nundi ajya kugira gutya na gutya nundi ngo babyumvikanye bose ari abantu bakuru buri wese azi neza ko afite urugo afite aho yasezeranye ariko ibyo bintu bikaba gutyo njyewe mbifata nk'ingaruka y'icyo twise itegeko ryemerera umugore umwe kubana n'umugabo umwe gusa ubundi ukazasanga nyuma y'imyaka runaka umugore umwe arumva yagira n'abagabo babiri cyangwa umugabo umwe akaba yagira abagore babiri ubundi se habura iki kugira ngo ibyo bintu bibe byakwigwaho babibemerere ikindi nuko wenda abantu bakunze kuvuga bati imihanda yanyereye abanyamakuru bakunda kugereka da buriya ahantu hose biriya bintu birahaba ahantu hose biriya bintu birahaba wabyumva mu bafundi wabyumva mu bafundi n'abayede wabyumva mu barimu n'abanyeshuri wabyumva mu bayobozi nabo bayobora wabyumva mu banyamadini noneho mu bayobozi b'amadini nabo n'ababayobotse n'abayoboke babo ntabwo ari big deal rwose mbere yuko nsoza reka mbabwire ikindi kintu wenda nari ngiye kugenda ntababwiye ubusitani bw'abagwiza buri muri loading buri mu nzira ngo tuzabubereke ari ubusitani bwa nyabwo tubereke ngo bimeze ukunuku ariko ushobora kudutera inkunga
mushobora kudutera inkunga zanshuti zanje munyandikira babandi mumbwira muti turagukunda twakwisiga nirangi kubgawe yabo ngabo nibo mbambwira burya nako okay harabaza gatava ngo eh ngoragarutse ngo umva niba wumva utabyumva rwose itambukire muvandimwe abo mbwira nabanje kandi banabo barabizi eh mushobora kudutera inkunga y'ibitekerezo mushaka kudutera inkunga y'ibifatika kuri 0788035067 cyangwa se kuri 2424835 ukabanza ukareba ko handitsemo Geraldine ubundi inkunga yawe ukaba ari buyishyira. Turimo gutegura ubusitani bw'abagwiza, turimo gutegura uburyo tuzahura na bamwe muri mwebwe babyifuje ko twahura. Ikindi ubu ku kimihuru harafunguye, ndashaka kuzababwira ido nido y'ibyo mwahasanga muramutse muhaje. Muramutse uhaje wahasanga iki? Kuko gahunda ni ugushaka nibura abantu babiri b'inzobere muri yoga and alternate therapies, kandi barahari twiganye, barahari bashobora kunyunganira. Ibi byanjye ngenye nabwo nkagira n'abandi bantu mushobora kuza mukahasanga, zaba ari ukugirwa inama, byaba ari ukugira ibyo muhigira, byaba ari uburyo bwo kwirinda mushaka kwigishwa, byose mukabihasanga. Hanyuma tukagendana neza. Ntabwo ari kure ni Kimihurura aho bita mu Rwintare, ni hepfo cyane ya Ribu, uciye ku gahanda ko k'imigano ugakomeza utaragera kuri ADPR muri izo karitsiye gutya. Nibishoboka ahubwo tuzahashyire n'icyapa, mujye mumenya ko ahangaha hari abagwiza. Ubundi mbere ntabwo twajyaga tubemerera ko ariho turi, ariko turabibemerera. Hari impamvu nyine ituma twarabibemereye, hari protection twagombaga kubanza kuhashyira kugira ngo tuhemerere ko abantu bose bapfa kuhaza uko bashatse. Ariko biba byiza iyo unyandikiye noneho nkakubwira ibisabwa kugira ngo uzi. Mpamvu mbivuga gutya ndayizi, ni uko hari ahandi nigeze kwemerera abantu kuza nkajya nakira n'abaje kwisurira gusa. Se wakora gutyo ukazagera kuki? Nkajya nakira n'abashaka ko ngo twiganirire imbona nkubona ngo n'abaje kunyirebera, ntabwo ari bibi nabyo. Ariko kamemo urwo rukundo rwanyu rutabyara umusaruro ko n'agatwiko katinjiza. Ntabwo rero nshaka agatwiko katinjiza, ndashaka agatwiko kinjiza. Niyo mpamvu ngomba kwakira umuntu uri eligible. Twamariye gukorera consultation spirituelle y'ibanze, twagusabye amazina, twagusabye amatariki avutseho, twabanje kureba neza who you are, hanyuma wenda waduhaye na story yawe muri macaya n'ibikuraje inshinga ibyo ari byo. Hanyuma ikindi tukakubwira tuti ebyen, kugira ngo ubashe kuza hano urasabwa aya mafaranga aya n'aya. Ariko ayo mafaranga ntabwo yaduha ngo agende gutyo gusa, aba ari amafaranga uhindukira ugatwaramo umuti runaka cyangwa icyayi cyangwa amabuji cyangwa ibyo byotero, byose birahari, ubu twarabyiteguye. Amabuji, ibyotero, ububani, ibiki byose biba bihari. Ariko kugira ngo nyine bikugereho na wa munyu mujya mumbaza ngo se ngo mwawubona hehe na w'ubuhari, ako ntabwo uzaje gushaka umunyu wonyine. Ni ukuvuga ngo bitewe n'icyo nabonye mu buzima bwawe, ninjye udesida nkakubwira ngo iki cyatsi na kiriya na kiriya nibyo byagufasha, nkabitunganya nkabiguha. Ariko ukaba wishyuye mbere, utazabikora gutyo azabyibura. Nise nakirana kwirirwa nakira abantu, hari abanyandikira mesaje akambwira ati bimeze uku n'uku n'uku n'uku, no kubona ibihumbi bibiri byo kurya ni ikibazo. Niba ufite ikibazo cy'ibihumbi bibiri byo kurya, si byo, nyandikira mbanze nguhe isengesho ugomba kuvuga, icyo kibazo cy'ibihumbi bibiri byo kurya kigakemuka, ukabona n'ibihumbi bitanu wenda cyangwa icumi cyangwa makumyabiri bizaterwa nayo nzakubwira uzazana hano. Ariko kumbwira ngo ufite ikibazo cy'ibihumbi bibiri byo kurya none urashaka kuza kundeba, urumva koko ntaba ngusonze, byonyine moto izakugeza hano izaba ari amafaranga. Kandi urimo urandika kuri WhatsApp, urimo urandika kuri SMS, nakagombye kubanza kuguha isengesho
nkanagufata nkaguheka mu bitekerezo eh nkabwira marayika murinzi wawe akakugoboka yamara kukugoboka ukaza ufite ikintu nange ugomba kungenza ntago byagenda gutyo gusa ngo twedora twibereye mu kintu kikinwarwa kiraho ngaho niba twatangiranye kino kiganiro tukaba tugejeje ahangaha utigeze ukuraho umve ko ngushimiye byihariye kuko ni wowe utuma ikiganiro kirebwe n'abantu ijana gitanga umusaruro nk'uwabakirebye ari igihumbi rero reka mbashimire babwire ngo ikindi kiganiro nakagaruka witeka imana ishobora byose uhoraho rurema umutanga bugingo rugira byose apfumba turi igipfunsi cye ahaze kwifuza kwibiriho byose mwese murimo natwe turimo n'abari badukurikiye bandi hano barimo ciao.